ndetse n'imigisha biva ku Mana Data twese, weho mukunzi wacu ubana natwe ukurikirana ibiganiro byacu 5 kuri 5. Dufashe umwanya kandi tukwifuriza kugubwa neza mu kazi kawe uri gukora uyu munsi. Birashoboka ko nta kazi waba ufite cyangwa ukaba uri kunyura mu buzima butakoroheye, ibyo bigebeho mu buzima. Ariko kandi nanone dufashe umwanya tukwifuriza guhura n'ukuboko kwiza kw'Imana kugira ngo iguhindure amateka, ubuzima bworushe kugenda bumererwa neza cyane. Nge wumva nitwa Ngoboka Miriam Theo, nguhaye ikaze mu kiganiro. Muri iki kiganiro ntago ndi ngenyine, ndi kumwe na Theo. Nanone Theo umeze ute? Theo wa Bigirezo TV, nanjye ndabashuhuje, meze neza, turi nyuma ya kamera ariko twakire n'abatumirwa. Imana ibaho umugisha, Yesu abane nabo. Amen. Twari twihereyeho twebwe ab'inyuma ya kamera rero kuko abandi bari kubareba. Ndagira ngo n'ubundi dutangire noneho abatumirwa nyirizina batwibwira. Reka duhere kuri uyu mubyeyi mwiza ufite ubwiza bw'Imana, ufite mikoro, atangira twibwira mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. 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 Ndabasuhuje abantu mwese mudukurikiye. Ndasuhuza abasore, ndasuhuza abakobwa, abagabo n'abagore. Mwese ndabasuhuje abantu baduteze amatwi n'iby'igiciro. Ko kwicara hano tudafite abadutega amatwi ntacyo byatumarira, ariko wowe nuhabwa umugisha w'Imana, wowe uduteze amatwi muri aka kanya ukemera kureka ibyo wari uri gukora ukemera kudutega amatwi, habwa umugisha n'Imana. Yewe rero uyu mugiye kubana none aha, amazina yanjye ndi Mujamara Cecilile, ndi umubyeyi, ni nyina w'abahungu n'abakobwa kubera Imana. Je gutaramana namwe muri iki gitaramo cy'iki gicamunsi. Imana niduhana umugisha turaza kuza kugubwa neza. Amen. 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 Imana y'amahoro iguha umugisha. Hamikoro n'uwundi nawe atwibwira. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Nitwa Manishimwe Safi Nadine, ndi umubyeyi w'abahungu babiri. Imana ibaha umugisha, ndakijijwe, ndabakunda, abasanzwe bankunda n'abambonye bari bunkunde. Imana ibaha umugisha, iwanjye nta satani, nimugubwe neza, mufashwe mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Ko ntangiye kugukunda ari njyewe ngenyine. Imana ibaha umugisha, turi mu mpemu y'Imana. Imana ishimwe. Amen. Tugiriwe umugisha wo kubana namwe. Ni iby'agaciro ndetse biratunejeje. Reka nongere mbisubiremo, biratunejeje. Amen. Nihagira umwe muri mwebwe atangira turagize Imana. Mwami Yesu, mwana w'intama w'Imana, ise w'umwami wacu Yesu Kristo, ingoma yawe ntizahanguka. Uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri, uko wari uri mu kwa mbere n'uyu munsi ni kuri, uko wari uri mu kwa kabiri no mu kwa gatatu n'uyu munsi, uko wari uri mu kwa kane no mu kwa gatanu n'uyu munsi ni kuri, uko uri mu kwa gatandatu no mu kwa karindwi ni kuri uyu munsi, uko wari uri mu kwa munane no mu kwa cyenda n'uyu munsi ni kuri. Haleluya. Uko wari uri mu kwa 10 no mu kwa 11 uri Imana y'ibihe, uri Imana y'ibihe. Turagushimiye ibyatubayeho, tukuragije n'ibiri imbere, tugushimiye ubutumire bwawe, tugushimiye ko waduhamagaye, tukubereye amaguru, tukubereye umunwa, tukubereye amaboko. Haleluya. Hari umuririmbyi wuzuye umwuka wera, haravuga ngo tugende mu misozi tubabwiriza Yesu nabo bakizwe. Undi araririmba aba ngo ntuzahere kure cyane kwamamaza ibya Yesu, abaguye n'abari hafi ubabwire ko umukiza aruhura. Turagushimiye kuje kubana natwe, tugushimiye muri iki gitaramo cyiza, tugushimiye Mwami Imana Nyiringabo kuje kubana n'iyi mitima ndetse igiye kumva ibyawe. Ubahire, ubahire, ari abari mu kazi, ari abaryamye, ari abarwaye, ari ku bitanda, ari muri gereza, ari abari kota izuba, ari abamaze kunyagirwa, ari mu buzima bubi abantu barimo, ari abashaririwe n'isi. Haleluya. Ubagirire neza, ubaha ibihe byiza. Urakoze kuko ubyumvise kuje gutaramana natwe, tubisenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. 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 Aha. Wagira ngo waruzi wongeye kukubwira ngo hamikora. Rero bantu mudukurikiye, umuntu utari bukore subscribe ntabwo azongera kubona ikiganiro nk'iki. Ugize uti
umuntu utari bukore subscribe ntabwo azongera kubona ikiganiro nk'iki. kwa mugani ntibisanzwe ntabwo bisanzwe no gufata inkuba ukayihuza n'indi nkuba mu gicumuri ruraka. Tubararikire kuza kumva abantu b'Imana rwose. Mbere yuko werekana nongera mbibibutse, kora subscribe, like, comment ndetse na share, hanyuma tubane neza. Bantu b'Imana, reka nongere mvuge ngo nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kongera kubana namwe. Cecilile, ntirukuru umuririmbyi. Uracyagira ayo mavuta? Amavuta arahari. arahari. Uri mu mwuka? Ndi mu mwuka. Ndumva ndi mu mwuka. Amen. Ndumva ndi mu mwuka. Uri mu mwuka? Ndumva ndi mu mwuka. Amen. Ndumva ndi mu mwuka. Ongera untungire mikoro Nadine. Amen. Nawe duherukana uri umuririmbyi. Uracyari mu mavuta? Ndacyari mu mavuta. Uracyari mu mwuka? Ndacyari mu mwuka. Abantu badukurikiye bitegura ibigiye kubera ahangaha. Munyemerere kugira ngo wenda babyumve, muhite muhera ko karirimbo kamwe. Reka duhere kuri aka karirimbo ko mu gitabo kari kudufasha. Kavuga ngo murebe urukundo rukomeye cyane. Amen. Akaririmbo kari kumfasha. Nawe kari kugufasha? Nanjye rikumfasha. Murebe urukundo rukomeye cyane. Amen. Twahawe n'Imana ihoraho. Yego. Ngo twahinduwe abana Yego. b'Imana ihoraho. B'Imana ihoraho. Haleluya. Amen. Reka tukaririmbe. Yego. Murebe urukundo rukomeye cyane twahawe n'Imana ihoraho. Twahinduwe abana b'Imana ihoraho. Dukwiye kubana amahoro. Tuzanezerwa cyane mu ijuru. Tuzaririmbana nabe. Tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo. Ntamarira azaba mu ijuru. Tuzanezerwa cyane mu ijuru. Tuzaririmbana nabe. Tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo. Ntamarira azaba mu ijuru. Utugirira ubuntu Mana ihoraho mu rugendo rwacu dufite. Utwoherereza umugisha mukiza we tubashe kukumenya. Utugirira ubuntu Mana ihoraho mu rugendo rwacu dufite. Utwoherereza umugisha mukiza we tubashe kukumenya. Tuzanezerwa cyane mu ijuru. Haleluya. Tuzaririmbana nabe. Tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo. Ntamarira azaba mu ijuru. Sinshaka gukorera abantu, ni nko gukunda isi n'ijuru. Hari wabakunda ubutunzi bwo mu isi bakaburutisha ubw'ijuru. Tuzanezerwa cyane mu ijuru. Tuzaririmbana. Tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo. N'amarira azaba mu ijuru. Tuzanezerwa cyane mu ijuru. Tuzaririmbana nawe. Tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo. N'amarira azaba mu ijuru. Jyewe sinshaka gukorera abami babiri. Ni nko gukunda isi n'ijuru. Hari wabakunda ubutunzi bwo mu isi bakaburutisha ubw'ijuru. Tuzanezerwa cyane mu ijuru. Tuzaririmbana nawe. Tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo. N'amarira azaba mu ijuru. Tuzanezerwa cyane mu ijuru we. Tuzaririmbana nawe. Tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo. N'amarira azaba mu ijuru. No mu gihe tugenderamo tuyibona nk'ibidushu. Ariko dukwiye kunesha ibyo
ibyo byose kuko ari ko Imana ibishaka no mu gihe tugenderamo tuyibona n'ibidushuka ariko dukwiye kunesha ibyo byose kuko ari ko Imana ibishaka tuzanezerwa cyane mu ijuru haleluya tuzaririmbana nabe tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo n'amarira azaba mu ijuru tuzanezerwa cyane mu ijuru tuzaririmbana nabera tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo amarira azaba mu ijuru tuzanezerwa cyane mu ijuru tuzaririmbana n'abera tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo n'amarira azaba mu ijuru haleluya haleluya amina uranyibukije Ceci kera tukiba ku gikumba batari bavuga ngo abantu ntibakazasenga batari bavuga ngo abantu ntibakazahanura iyi ndirimbo yo mu gitabo yarazaga umuntu akaririmba ebyiri akaririmba eshatu akaba yumvise icyo umwuka yashatse kuvugana nawe haleluya umuririmbyi rero yararirimbye ngo mu gihe ubona ko utagifite urukundo uzamenye ko umwuka wera yagiye wongera umwigingaga hari abantu badafite urukundo rwo kutureba hari n'abantu badafite urukundo rwo kumva iyi ndirimbo ikivuze ariko umuririmbyi arongera avuga ngo twemezwa n'iki ko tuzajya mu ijuru ni umwuka wera w'Imana ibyiringiro nk'ibyo wabikura hehe ni umwuka wera Imana ishimwe wemezwa n'iki ko uzajya mu ijuru nta mugabo ufite abandi bameze neza abandi baramanuye ingutiya abandi barara mu marogi ni igiki gituma utabikora ni umwuka wera haleluya haleluya Imana ishimwe nanjye ibyiringiro nk'ibyo bihabwa na Yesu cyane ko umuririmbyi yavuze ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane mu ijuru mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane mu ijuru ubu ntegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane mu ijuru haleluya amen iwacu nta mugabane bampaye ndetse naho nashakiye nta mugabane bampaye ariko umuririmbyi araririmba avuga ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite n'umugabane iwacu mu ijuru inaha nubwo bataduha imigabane wenda birashoboka ko twaraturutse no mu miryango iciriritse idafite iyo migabane yaduha ariko umuririmbyi wayuzuye umwuka aravuga ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo arangije aravuga ngo mfite umugabane mu ijuru haleluya Imana ishimwe Imana ihimbaza asante Yesu hari undi muririmbyi rero uririmba ngo wa 47 uvuga ngo n'igihe giti ntambara igashira n'igihe gitumura bugacyawa noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nkunda Imana izahanagura amarira izavanaho umubabaro wose Imana izahanagura amarira izavanaho umubabaro wose umubabaro n'uw'igihe gito ijoro naryo n'iry'igihe gito ndirira kenshi muri iyi si ndimo ariko nuko ntarabona Yesu hazabaho igitondo gihoraho nibwo ntazongera kurira ukundi hazabaho igitondo gihoraho nibwo
ntazongera kurira ukundi. hari akaririmbo tugira muri korali kajya kamfasha urancokoje kajya karirimba kava hariho umunsi utigeze kubaho hari igitondo kigiye gutangazwa Imana ishimwe itorero ry'Imana twese tukitahira tukigira mu ijuru kwibanira na Yesu. Haleluya, haleluya. Icyo gitondo hari igitondo kigiye gutangaza itorero ry'Imana twese tukitahira tukigira mu ijuru Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Turirimba undi nanjye numvise icokoze. Umubabaro ni w'igihe gito. Nijoro naryo ni igihe gito. Wandirira kenshi ahangaha ariko impamvu ngo nuko ntarabona Yesu. Niyo mpamvu ariko noneho nitubona Yesu Imana izagira gutera izaduhanagura amarira Imana iziragize kure umubabaro wose umubabaro ni w'igihe gito ni igihe gito intambara igashira ni igihe gito muravuga cyane noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu ariko mu ijuru nta mubabaro ubayo. Imana yacu ni Imana ishimwe. Haleluya. Umubabaro rero wose uba ari umubabaro kandi ndagira ngo tubwire abantu bari kutureba nta gahinda k'agasirimu nta n'umubabaro uba mutoya. Ushobora kurara muri etaje ukagira umubabaro, ushobora gukodesha ukagira umubabaro, ushobora gutura mu modoka ukajya uyigendamo ukagenda ukagira umubabaro, ukagira umubabaro, ushobora kugira umugabo ukagira umubabaro, ushobora kugira umugore ukagira umubabaro, ushobora kubyara ukagira umubabaro, ariko umubabaro ni uw'igihe gito. kandi dore ko umuririmbyi nawe yabivuze neza ngo amahoro Yesu aha abantu be ayo mahoro ntagira akagero ngo ntarondore ngo ayo mahoro ajya ahumuriza uyafite ngo nutayata nawe ngo ntabwo wayakurwaho. Imana ishimwe. Aya mahoro Yesu aha abantu be aya mahoro ushobora kuyagira waba uraye amahoro Yesu aha abantu be ukayagira kuri konti nta mafaranga ahari ariko aya mahoro Yesu aha abantu be cyane ko muri 2025 yavuze ngo ubwo mwami Yesu amunda ndamahoro. Haleluya. Bakubwa imbabazi ze nyinshi ndamahoro. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ihabwe. Bivuze ko hari igihe Imana yaca inzira hari wabona Imana icinzira wabona Imana icinzira wabona Imana icinzira wabona Imana icinzira Imana wabona Imana icinzira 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 wabona Imana Haleluya. Imana ishimwe. Imana itagira inzira. Ntabwo ibura inzira. Imana narayibonye. Warayibonye. Yigeze guca ahantu ntacekaga ku buzima bwanjye ariko irangije ihashaka inzira njye nabonaga nta nzira ihari ariko kuko Imana yavuze ngo inzira zanjye zirenze igihumbi mu nzira zayo zirenga igihumbi ishakamo imwe irangije kuyishaka irengera bene ashimwe Imana itazatureka ashimwe Imana ije kurengera intore zayo zitakira kubabora nijoro ntabwo yaziranga ije kuzirengera vuba ije kuzirengera vuba wowe utitiriza Yesu akugirire neza ntabwo Imana yakurangarana